Wabuze impamvu channel yawe uyishakisha kuri YouTube ukayibura, naho uyiboneye ukayibona mu macano yo hasi kure cyane, cyangwa se wayishaka kuri Google Chrome cyangwa se ku zindi browser zigiye zitandukanye ukayibura. Ese biterwa n'iki? Niye mpamvu ituma channel yawe utayibona? Muri video ni tugiye kurebera hamwe, wowe usabwa no gukurikira akantu ku kandi ukareba step by step, ukareba n'impamvu channel yawe utayibona. Noneho numara gukorera iyi video urakora cyane kugira ngo channel yawe ujye uyishakisha kuri YouTube n'izindi platform zigiye zitandukanye ibashe kuza mu za mbere, nk'uko washakisha ba Irene, Igihe, Kigali Today ndetse n'andi macano zagiye akomeye, ukabona aje mu myanya yo hejuru, nawe channel yawe yabigeraho. Reka turebe impamvu zituma uyishakisha uyibone kuri top line cyangwa se hejuru mu macano akomeye. ICT Rwanda, isoko ubumenyi bugezweho mu ikoranabuhanga. Impamvu ushakisha channel yawe kuri YouTube noneho ukayibura, naho uyibone ukayibona iri hasi cyane mu macano agiye atandukanye. Kandi urugero reka dusacinge wenda channel yacu yitwa ICT Rwanda, turebe impamvu ishobora kubiza hehe mu macano ari hejuru. Channel yacu urabona ni iyi ngiyi, urabona ije ari ya mbere mu macano agiye atandukanye. Ukona harimo amacano menshi yitwa gutyo ICT Rwanda, urabona na amacano menshi agiye atandukanye akora ku bintu z'ama ICT. Ariko twebwe urabona channel yacu yagize ute, yahise iza hehe, yahise iza hano hejuru. Okay, urabona channel yacu yagize ute, yahise iza hano hejuru. Iyi ngiyi ifite iyi marike. Impamvu iza hano rero nta yindi, nawe ngiye kubikwereka ubikore. Noneho numara kubikora channel uzaje uyisacinga igira ute, iza hano hejuru uko dusanzwe dusacinga. None reka dusacinge channel y'Igihe, urabona Igihe TV. Nituyisacinga urabona yagize ute, irahita iza hano hejuru mu macano yose yitwa Igihe. Urabona hariho Igihe, hariho Igihe Kaca, byose ni Igihe, byose ni channel zigiye zitandukanye. Wenda Kigali Today, urabona hano hejuru naho irahita igute, irahita iza mu za mbere. Impamvu rero ni iyi, fata telefone yawe tujyane akantu ku kandi. Uraza hehe, uraza hano winjira muri account yawe, ahangaha niho uri bujye. Then numara kuhajya uhakande, winjire muri account yawe nyine muri channel yawe. Then uhita ukanda hano ubona detail. Okay, hano ubona detail channel yawe numara kwigiramo uku nguku. Ubwo hano twifashishije channel y'umuntu yaduhaye nyine kugira ngo tubashe gute kubikora. Noneho uhituza hehe, uhituza hano hari agakaramu. By the way, reka dukoreshe channel yacu kugira ngo bize kugaragara, tubereke n'impamvu tugisacinga. Urabona ni ngiyi nawe turamuka tugisacinze. Iyi yitwa Rubavu Media TV. Okay, iyi ngiyi urabona nayo iza mu macano ya mbere menshi yitwa uko nguko, n'amavideo yazo agiye atandukanye. Nta kindi rero, urahita uza hano nyine muri channel yawe n'ubundi. Reka dukoreshe iyi ngiyi. Then tuza hano hari agakaramu ahangaha. Then nitumara kuhaza tuhakande, umere ngaho ugiye kuyeditinga. Hano rero niho ibintu byose birute bibera kugira ngo channel yawe ize igaragara mu macano agiye atandukanye. Hari ikintu bita handle name. Aka kantu urabona, kano kantu bita handle name hano. Iyi nibyo bituma channel yawe igaragara muri macano ya mbere. Ushobora gusanga ufite channel ifite izina ariko hakaba andi macano menshi agiye atandukanye mwitiranwa amazina. Wowe reba iyi handle name ufite hano, kuko no kweditinga birakunda. Ushobora gusanga handle name yawe ku izina rya channel yawe hariho imibare igiye itandukanye inyuma. Iyo mibare rero ivuze iki? Bivuze yuko nihagira usacinga
ntabwo uzahita ugaragara kuri top line nyine hejuru, mu gihe hari ufite rya zina ritagira imibare. Ndabura kubona channel yacu hano nta mibare ifite inyuma, ni Rubavu Media TV niyo ihari, nta mubare dufite inyuma, niyo mpamvu tuzayisacinga tukahita tuyibona hejuru. Nawe rero genzura neza ko iyi handle name yawe ituma ugaragara mu macano ya mbere ari hejuru nta mibare iriho. Nusanga ari imibare, iyo mibare uyikureho, byibuze n'uyikureho ukabona bari kukubwira ko iryo zina ryafashwe, ubwo uzashaho indi mibare ariko igereranyije nyine, ku buryo utasanga ari ibibare byinshi kugira ngo channel yawe ijye ibasha kuboneka. Nibyo banga rero byo kugira ngo channel yawe bayishakisha ahantu hagiye hatandukanye, bagira ute babashe kuyibona. Nyakabona dusacinge iriya channel kuri Google Chrome, turebe ko we naho dushobora gute kuyibona, kuko iriya handle name niyo ituma aho wayisacinga hose iyi channel yawe igira ute iza, ukagira ute ukayisacinga igahita iboneka. Reka dusacinga no turebe ko turi buze gute kuyibona. Okay, urabona channel nayo twagize ute twayibonye, ngiyi ni Rubavu Media TV. Izi ni video zayo zigiye zitandukanye, yego harimo abagiye bakora amavideo menshi bafite title irimo Rubavu, urabona no kuri Facebook naho birahari. Ariko urabona none ikintu cyane cy'ingenzi nuko twayibonye hano hambere, bifite aba subscribers 14 birenga. Ibi nibyo byiza byo kuba iriya handle name yawe idafite indi mibare iyiherekeje inyuma. Ciao ciao, reka tuze kubana muri video zigiye zitandukanye. Astra Vista. ICT Rwanda, isoko y'ubumenyi bugezweho mu ikoranabuhanga.